Ya mbere na mbere turashimira abakinnyi uburyo bitwaye ubundi izo ekipe gukina nazo ntago bari ibintu byoroshye mu by'ukuri nk'uko abantu babitekereza bisaba abakinnyi bafite mu mutwe hakomeye bafite intego badasuzugura adversaire ngira ngo rero kuba dushoboye kubona uyu musaruro navuga ko ni byiza ni intambwe nziza duteye ariko ntago birarangira kuko aracyari umukino wo kwishyura gusa nishimiye uburyo abakinnyi bose bitwaye ababanje ko twe twakoze impinduka nyinshi ndetse n'abo twagiye twinjizamo bose ngira ngo hari ibyo twabonye kandi byiza itandukana ry'ikipe na twakwita iya mbere ni iya kabiri ubonye ari iyihe ni iki cyo kongeramo kugira ngo wenda base nk'aho babana ku rwego rumwe n'umukino utandukanye ko babifashisha mu by'ukuri ntabwo ari ekipe ya mbere cyangwa iya kabiri kuko twagiye dukoramo changement zimwe na zimwe amarotation amwe n'amwe kuko hari abakinnyi wenda bamaze iminsi bakina harimo abafite imvune harimo n'abari bakeneye ako karuhuko gatoya ariko twajya tuvangavanga rero ntabwo navuga ko yari ekipe ibanza cyangwa se ya kabiri twagerageje gukoramo changement zimwe na zimwe amarotation amwe n'amwe kuko hari abakinnyi wenda bamaze iminsi bakina harimo abafite imvune harimo n'abari bakeneye ako karuhuko gatoya ariko twajya tuvangavanga rero ntabwo navuga ko yari ekipe ibanza cyangwa se ya kabiri twagerageje kugira iyo mélange kugira ngo mu by'ukuri abamaze iminsi bakina bashobore kuba baha ritme n'abariya barimo amaze iminsi badakina so navuga ko byose byagenze neza kuko iyo utsinze akenshi byose biba byagenze neza yego ntago ari neza ijana ku ijana kuko twarasa uburyo bwinshi twagiye dutakaza imipira myinshi rimwe na rimwe bitari ngombwa ubona ko hazamo akantu ko kwirara cyangwa se kuka excès de confiance ngira ngo rero ibyo nabyo nibyo gukoraho kuko mashi nk'izi ngizi ni nziza kuzitsinda ariko zinagufasha gutegura indi mikino uba ufite imbere yawe mu mikino ufite imbere mu mpera z'icyumweru ufite ikipe ya APR navuga ko ni ku wa gatatu urakina ku cyumweru umutoza nubwo waruhuye abakinnyi bawe muritegura gute imyiteguro igiye kugenda gute binagaragara ko ari ikipe n'ubundi muhanganye ku mwanya wo guhatanira igikombe ya ni ekipe nziza n'akazi kazaba katoroshye ni ekipe iyoboye urutonde rwa shampiyona uyu munsi navuga rero ko nk'ibisanzwe ni ekipe twubaha ni ekipe ngira ngo ubukombe bwayo cyangwa se ubuhangange bwayo buri wese arabuzi so ngira ngo ni match izaba itoroshye ni nayo mpamvu wenda tutaruhukije abakinnyi bose kuko nabo tutatangije twagiye tubashyiramo hari abo twatangije hari abo twagiye dusimbuza kugira ngo iyo match fitness nabo bayibone ntibicare cyane kandi mu by'ukuri dukine dushaka gutsinda ariko nanone dukine tunavuga ngo turimo turitoza kubera ko twakinaga match ya competition ngira ngo rero biraza kudufasha ngira ngo ni match zabitoroshye nicyo kintu navuga cyane mu ijoro ryo kuri wa kabiri batanze ibihembo bwa mbere muri iyi myaka ya vuba ni igihembo wegukanye nk'umutoza mwiza w'ukwezi kwa 12 ni igihembo wakiriye gute icyo wavuga ku bijyanye ni cyangwa se no gutegura ibihembo muri rusange ya harakoze ngira ngo nabanza gushimira abateguye icyo gikorwa Rwanda Premier League shimira Ferwafa Gorilla Games ndetse n'abantu bose badutoye harimo abafana b'amakipe atandukanye abakapiteni b'amakipe atandukanye abatoza b'amakipe atandukanye ngira ngo abo bose abanyamakuru ngira ngo umuntu yabashimira bashoboye kuntora bose nubwo wenda ntari mwiza cyane n'abandi bari beza uwo ari we wese yakimeritaga yaba Froje yaba Sosten bose bameritaga kubona icyo gihembo ariko turashima Imana ko ari twebwe cyatangiriyeho ngira ngo ni motivation turakomeza gukora kandi nanone ni ugushimira abakinnyi kuko tutabafite ngo badukorere akazi tugaragare ntabwo twagaragara nyine so akazi kenshi ni ak'abakinnyi kuko nibo batumye tugaragara neza so navuga ko si cyanjye njyenyine ni cya ekipe yose ya polisi ndetse na famiye ngari ya polisi efuse bivuze iki kuba mu bafinaliste harimo mashami bedi ndetse na muhajiri mu kwezi kumwe mu bihembo bitandukanye ya barabikoreye kuko ngira ngo nta yandi marangamutima nta zindi mpuhwe bagiriwe barabikoreye barabigaragaje muri ekipe yacu barakoze cyane ni abakinnyi dushima umusaruro wabo baduha kandi ngira ngo n'imibare irabavugira ngira ngo rero ntabwo
kuba bari barimo ntabwo ari ibintu byaje gusa ni ibintu bakoreye. Sare imyiteguro mwakoze cyane.